Lingua era uma cor também. Lingua. Não, não ia fazer porque eu não acho que isso estava bem. Nitwaburicyo tuvuga umwana wacu Fabrice. Icyo twababwira nuko kuva akivuka yatubereye umwana mwiza. Yubahaga kandi yumviraga buri wese. Yaritondaga nkuko izina rye ribivuga. None rero igihe kirageze yamuduhaye ibisubizo. Dukomeze kwihanganisha umuryango wa Mama Nick ngira ngo uyu mubyeyi benshi muramuzi muri sinema nyarwanda mu minsi ishize yagize ibyago byo gupfusha umwana we w'umuhungu witwa Uwitonze Fabrice uyu munsi nibwo habaye imihango yo kumuherekeza no kumushyingura mu cyubahiro rero dufatanye tumwihanganishe tumufate mu mugongo kubwibihe bitoroshye arimo ngira ngo muranabizi ko mu minsi yatambutse uyu mubyeyi yakoze impanuka akaba yaramaze iminsi atabasha kuva mu rugo kugira ngo akore akazi ke ka minsi yose ko gukina filme rero ni ibihe bitoroshye ku muryango muri rusange kuri sinema nyarwanda hamwe n'abari bazi uyu muhungu Uwitonze Fabrice adushyingura none uwitabye Imana tariki 19 z'ukwezi kwa gatanu azize uburwayi. Uyu munsi rero nari mbabwiye ko aribwo habaye umuhango wo kumuherekeza no kumushyingura mu cyubahiro. Mama Nick yatabawe n'inshuti zitandukanye zirimo ababanye nawe muri sinema, abamuzi muri sinema, abagiye bakunda filime yagiye akina ndetse by'umwihariko yatabawe n'inshuti nyinshi cyane uyu mwana we w'umuhungu yungutse mu gihe cy'imyaka 33 yaramaze ku isi. Ni ibihe bitoroshye ku muryango wose muri rusange kubabanye n'uyu mubyeyi, kubabanye n'uyu mwana we w'umuhungu. Inshuti za hafi n'iza kure ntago zirabasha kwakira ibi bihe bitoroshye umuryango urimo, ariko kandi nanone kubera ko Fabrice yifuje ko abamuzi abamubonye mu minsi ye ya nyuma ubwo yari mu bitaro CHUK yakunze kubasaba ko batamuherekezanya amarira cyangwa imibabaro ahubwo ko bakwiye kumusenya no kumusabira kugira ngo arusheho gukomera. Ni ikintu cyatunguye abazi Fabrice cyane ko iyo umuntu aremerewe, iyo umuntu agowe, iyo umuntu ari mu buribwe abantu twe bazima tumurwaje tumuri hafi tumukikije kwihangana bitugora tukarira. Rero uyu Fabrice mu burwayi bwe yagize intege nyinshi cyane, niyifuza kugira uwo atera intimba cyangwa uwo yereka ko arwaye arembye bikomeye, nubwo rwose uburwayi bwe bwari uburwayi bugoye cyane. Indwara Fabrice yazize ni nk'uko mu buhamya ugiye butandukanya abantu bagiye bigarukaho, ni uburwayi yagize bw'umwijima, umwijima ukazamo ibibyimba, hanyuma ibi bibyimba bikaza gutuma umwijima we ugira kanseri umwijima wose. Bityo rero ubwo abaganga bari bamaze kubona uburwayi bwe hanashakishwa uburyo ki famiye yabona transfer kugira ngo Fabrice ajye kuvurirwa hanze, abaganga babwiye famiye yuko kwivuriza hanze bitashoboka cyane ko ubundi mu busanzwe umwijima iyo umuntu awurwaye hari ubwo bakata agace kamwe kandi bakagakurwaho, nyuma y'igihe umwijima ukongera ukaza gukura umuntu akaba yagira umwijima muzima, ariko ka gace karwaye kakaba kakurwamo. Rero kuri Fabrice uyu muhungu wa Mama Nick nk'uko benshi tumuzi muri sinema nyarwanda, abaganga basanze umwijima we wose wararwaye wanamaze kwandura. Rero babwira umuryango yuko n'ubundi kujya kumuvuza hanze usibye kuba bamuha amakaruma nta kindi kindi yakora. Rero Mama Nick nubwo yagize ibyago byo kubura umwana we w'umuhungu ndetse no mu minsi yatambutse akaba yagize ibyago byo gukora akisida akaza kugongwa n'ubundi agongewe hano hafi naho atuye,
ni umubyeyi ukomeye ni umubyeyi wihanganye uvuga ko mu buhamya bwe no mu ijambo yatambukije mu bibi no mu byiza dukwiye gushima Imana cyane ko Imana iba yaduhaye abana Imana iba yaduhaye urubyaro Imana iba yaduhaye umuryango tukagira abana tukagira abuzukuru ari nayo mana n'ubundi ibisubiza cyane ko ariyo mugenga wa byose rero nago yifuje guherekezanya umwana we amarira cyane ko no mu buhamya abantu batandukanye bagiye batanga uyu Fabrice yakundaga abantu na munyangire yagiraga na rwango na shyari na fitina yari umusore uzi kubana na bose ndetse usangira na bose by'umwihariko akakunda abana cyane ikintu mu buhamya cyagiye kigarukwaho n'abantu b'ingeri zitandukanye babanye n'uyu Fabrice mu bihe bitandukanye haba ku mashuri abavandimwe be babyara be aba oncle be hamwe n'abandi bagiye batandukanye mu buhamya bwe bakunze kugaruka ko yari umuntu wari ufite umutima mwiza ndetse warangwaga n'urukundo rukomeye cyane hari mushiki we Nadia tumuzi muri filime ya City Maid cyangwa benshi tumuzi nka Sandra Ish ni umwe mu bakinnyi none ba sinema akaba n'umuvandimwe w'uyu Fabrice nawe mu ijambo rye yavuze ko Fabrice atifuje ko bamuherekeza bafite amarira cyane ko nubwo yarababaye ariko yaberekaga ko akomeye rero akaba yavuze ko umuryango muri rusange ubuze umuntu w'ingenzi wari inshuti yo gusabana ariko kandi ko nahagiye agiye gutanga ubutumwa bw'uko umuryango wagutse ko umuryango wabonye abuzukuru kandi yanasabye Fabrice kuramutsa ba nyirakuru n'abandi mu muryango wabo bitabye Imana bo batabashije kumenya kuko bitabye Imana abakiri bato ni umuhango witabiriwe n'ingeri zose nayo babwiye byo abakinnyi ba sinema bagiye batandukanye abafite amazina aremereye n'abafite amazina atazwi urungano rwa Fabrice ndetse nababanye n'uyu mubyeyi cyane cyane abo bagiye bakorana mu mirimo itandukanye nabo bagiye bahurira mu buzima bundi butandukanye so rero no gukomeza kwihanganisha uyu muryango cyane ko bitoroshye kubura umwana urupfu ni ikintu kigoye kurwakira so rero reka dukomeze tubihanganishe nubwo bitoroshye ndetse ngira ngo n'amashusho benshi nago bagiye bayabona cyane ko uyu muryango wifuje ko ibikorwa byo guherekeza umwana wabo bitaba inkuru nyamukuru mu bitangazamakuru bya YouTube cyangwa ibindi bitangazamakuru bisanzwe kuko bifuza ko ibihe bagiranye n'uyu mwana wabo haba mu minsi ye ya nyuma ubwo yararwariye mu bitaro bya CHUK hano mu mujyi wa Kigali ndetse no mu yindi minsi yatambutse nago bifuza ko byajya mu itangazamakuru cyane kugira ngo igikomere bafite cyo kubura umwana kibe cyakomoka cyangwa cyo kugira undi uwo ari we wese ugikomeretsa ahubwo bifuza ko ibihe bagiranye n'uyu mwana wabo biguma mu mitima yabo kugira ngo tutazasibangana benshi bavuze ko batazamwibagirwa abavandimwe barababaye mama warababaye papa warababaye abanyirarume abanyirasenge banyina wabo base wabo urungano wabiganye nawe abaturanyi abamumenye mu buzima butandukanye bose barababaye ariko kandi Imana niyo mugenga wa byose reka dukomeze tubafate mu mugongo mu buhamya batanze ngira ngo haragace gato ya turi bubumvishe byinshi byagarutsweho n'ubutwari bwaranze uyu Fabrice so rero katubafate mu mugongo twihanganishe mama Nika twihanganishe Nadia tunihanganishe umuryango wose muri rusange kubwo kubura umwana wabo uwo muhungu Imana imuhere huko ridashira kandi Imana ikomeze imitima y'abasigaye ni muhabwe umugisha mu mudukurikiye namwe Imana barinde turabakunda nitwa buri cyo tuvuga ku mwana wacu Fabrice icyo twababwira nuko kuva kivuka yatubereye umwana mwiza
yubahaga kandi yumviraga buri wese. Yaritondaga nk'uko izina rye ribivuga. None rero igihe kirageze yamuduhaye ibisubizo. Uruhukire mu mahoro mwana wacu. Imana ikomeze idutize ubwihangane bukomeye kuko ariyo yaturemye ikamenya n'igihe tuzamara ku isi. Twari tukimukeneye ariko nta kundi byagenda. Muri iyi mirimo Imana yamutumye gukora hano ku isi arayisoje. Aragiye rero isangiye umuremyi wa twese uturusha kumukunda. Twebwe rero nta kindi twakora. Twizeye ko Imana yari yamuduhaye igihe igiye kumutuza heza iruhande rwayo. Imana imwakire mu bayo kandi imwiyereke iteka. Nyinawabo Venansiya yakundaga Fabrice cyane. Bakundaga kubundikirana cyane. Ngira ngo wenda nk'abari kuri iyo gurupe. Ngira ngo murabibona muri iyi minsi Venansiya yageragezaga kutwihanganisha akadutaramira kuri gurupe ngo dukomere. Niyo ntashyo yabo nagira ngo mbagezeho kandi no muri rusange nk'umuvandimwe wa Fabrice ndabashimira mwese mwaje kwifatanya natwe. Ndabashimira inshuti ze, abo biganye, abo bakoranaga, abaturanyi be. Mwamubereye inshuti cyane, mwamubereye umuryango, mwamubaye hafi, mwaramurwaje. Ndabashimira cyane. Dukomere. Yihangane, yihangane, nta kibazo. Namukundaga ariko aho agiye afatiye ikibanza, namwe bafatiye ikibanza, ariko Imana yamwakiriye. Urakoze. Ntabwo byoroshye kubyihanganira. Fabrice ari umuvandimwe wanjye. Ubundi ibi byose byatangiye ni we muntu yabanje kwimbwira bwa mbere, ngira ngo wenda umuntu kwa kundi akagira akaboko, wenda agiye gufata ikintu akavunika. Icyo gihe ubwo nk'uko mama wacu ubwo yari yagize agisida, icyo gihe abimbwiye ndamubwira ajye agende muri masaje, ibintu birahita bikira. Ariko ukuntu ibintu bigenda byiyongera, ikintu nari muziho ntago yigeze atangira kurira. Yarabibonaga ko ubuzima bugomba kugenda bumuvamo, ariko ntago yigeze arira. Icyo kintu nahisemo kubashyiraho imbaraga cyane, kandi ahari nzakomeza mwibuke kandi mwakoze ku buzima. Nasuye Fabrice mu cyumweru gishize ajya kwa muganga. Kimwe nuko nanjye nkimara kumenya ko agiye kwa muganga twaravuganye, ari kumwe na murumuna we bategereje ko babaha icyumba kwa muganga turavugana. N'ijwi rye mu by'ukuri yari amaze kwiyakira. Ibyo twageragezaga kumuhumuriza byose yahikirizaga. Abamusuye mwese mwarabibonye bagerageje kumugeraho. Fabrice yari akomeye, ahubwo yihanganishaga baje kumusura. Nk'uko mwagiye mubyumva mu buhamya butandukanye, iyo yashakaga guhaguruka ntabwo yategerezaga ngo bamufashe, ahubwo niba yashakaga kumufasha yababwiraga ko abishoboye. Yagiye neza nubwo ntabwo byoroshye, ariko nizera ko yagiye neza, kuko uwazaga wese yabonaga agahinda, ahubwo akababwira ati nimumusengere. Ntabwo byoroshye kurira, ni ibintu bisanzwe guherekeza umuntu yari azi y'inshuti y'umuvandimwe, ariko nk'uko yabyifuje mu
minsi ye ya nyuma nko kumuririra tumusengere kandi dukomere. Я не могу сказать, что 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 я не могу с